kuwa gatandatu ku itariki ya kabiri ukwezi kwa cumi mwaka wa 2021 tubahaye ikaze muri show biz trends nkuko bisanzwe nyine tuba tubagezaho amakuru y'ibyamamare abari gutrending Jacobi oui. Neza gute neza cyane neza fresh neza naswari ubundi iyo ndi kuvuga nkumva ijwi meze neza ubundi wabyutse wumva birakunze numva birakunze nkanuye gutya ndavuga nti karabaye rero uyu munsi no gutwika uyu munsi n'umunsi wo kwa gatandatu n'umunsi w'ibyishimo kuri njyewe naramutse neza imanira cyankije ubuzima nawe niba uri kutureba ibyo ari byo byose nyine uracyari muzima reka dushimire imana itumye tugaruka kubagezaho amakuru y'imyidagaduro dore ko n'ubundi tuba tugomba kuyabagezaho uko byagenda kose yes nkuko bisanzwe kuwa gatatu murabizi nta bintu bya koti za ziki nta bintu byinshi tuba turi kureba ahubwo tuba turi kwiganira kugira ngo twumve ibitekerezo noneho aka kanya uyu munsi iyi nimero nibwo igomba gukoreshwa icyo yakiriwe kuri screen zayo iyo nimero uri kubona iyo nimero uri kubona iri guherwa n'amazeru atatu uyu munsi ugire mu ruhare cyane kuyikoresha niba utajya guhandika n'ubutumwa bugufi nyaboneka twandikire tujye kuganira mu kanya kuri topic ushatse wahita unayibabwira kugira ngo batangire bohereze ubutumwa hanyuma topic dufite muri iki cyumweru twaje gusanga ibintu twaje kugarukaho ari ibyamamare byakoze ubukwe amakwe ugasanga bamwe babitangaje ubwo ngubwo ego ibintu byashyushye ariko tukibaza tutese kuburi icyamamare cyangwa se uri umuntu uzwi cyane dore ko rwagiye kuzajya hatangwa n'amaward cyangwa se ibihembo ku bantu bavuga ariko ijyana abantu nabyo tuzabigarukaho mu cyumweru gitaha tukibaza tutese kugira ngo ubuzima bwawe bw'urukundo abenshi bakunze kwita ko ari ubuzima buri private life kubishyira hanze cyangwa se kubisangiza abagukurikira ndetse n'abagukunda hari icyo bishobora kumarira kariyeri yawe waba uri muri sinema waba uri muri football waba uri muri basketball everywhere cyangwa se mu muziki aho uri hose ariko iri cyamamare hari icyo bishobora kongera cyangwa kugabanya turamutse tumenya umukunzi wawe umuntu w'icyamamare atweretse umukunzi we umuntu bari gukundana hari icyo byagabanya hari icyo byakongera muri kariyeri kuko hari ababihishe hano ushobora kubibwira gatwibwira ati eba tibaze hubwo mutaramumuze hari n'uwo bibaza ati reka reka ibyo tubisimbu noneho tukibaza ntabwo twe dukeneye kubimenya ntabwo ko tuba twabakunze tuba tubafana ibyo byo ntabwo dukeneye kubimenya hanyuma mutubwire nyafite impande ebyiri mpagazeho muraza kohereza ubutumwa bugufi mudusangiza ibitekerezo byanyu kuri iyo topic cyangwa se ibyo tujye kuganiraho turebere ibyamamare byagiye bikundana byabishyira ku mugaragaro bigahirwa hari n'abandi babishyira ku mugaragaro bigafeyilinga ku buryo ava havuga ati shawo sinzongera cyangwa ugasanga abakobwa atinya gukundana n'umuhanzi kubera ko cyangwa se n'icyamamare ahita abishyira hanze ntabangagira ese koko umuntu ushyira hanze utangaza umukunzi we ku mugaragaro ntabangabagira nta buzima bwite aba afite batwubwire mutubwire cyangwa se ugasanga harimo ibibazo byinshi ugasanga umukobwa ashaka gukundana n'icyamamare kubera ko azi ko biri wite byamamare nta rukundo ruhari ariko rugutwika nyine kwa kundi mutubwire mu kanya gatoya mutagire umwohereza ubutumwa hanyuma mbere yuko tuza kugera kuri topic turaza no kugira umutumirwa nawe mu kanya turaza kumwakira adusobanurire byinshi ku bikorwa barimo gutegura hanyuma mwabibonye dutangira mwabonye indirimbo ebyiri twatangije ntabwo zarangiye zose twaboheretseho agace gatoya dukuramo dushyiramo n'indi agace gatoya izo ndirimbo ni indirimbo ku munsi w'ejo zasohotse zose zasohokeye umunsi umwe ejo turi mu kiganiro twarababwiye tubabwira ko indirimbo ya Philipita na Marina igomba guhita isohoka ku isaha ya saa sita niho bari batangaje niko byagenze kuko nasohotse mu kiganiro notification pa mpita nyibona ati iyi ndirimbo imeze ite
amashusho yo mu buriri yari yasakajwe bite ahubwo turubuze twa twabivuze turavuga se kaka ya plan ese burani ya video yashyizwe hanze iraza kugaragara muri video y'indirimbo bimeze bite cyangwa kwari ugutwika ariko tutarajya ku bya ma video ngiye w'indirimbo indirimbo ifite aka akantu nyine kari memorable aha ni nkaka chorus nyine utakwibagirwa kaguhoramo nico cyambere kiza ifite bimame aho ngako ukazi ko nyine ubuze izina ry'indirimbo atari kwa kundi ngo nshaka ngo indirimbo ukavuga kuzi ngo yakana nyine utabizi indirimbo yitwa bimpame kandi ya Phil Peter ndetse na Marina ni indirimbo ku buryo bw'amashusho rwose Phil Peter ntako natagize no hari ukuntu nako yigiraga nk'uko nguko ikajya gusomana ariko agahita agaruka Yes, ndirimbo rero ndirimbo ngira ngo yari yitezwe n'abantu benshi nubwo yose ntabwo yari isanzwe izwi nta n'umuntu wari warabiketse byamenyekanye umunsi umwe indirimbo bukeye hita isohoka so urumva yatunguye benshi ariko benshi bari bayifitiye n'amatsiko bahise bayigirira amatsiko yo kuyireba muri kuyibona kuri screen ku ruhande ngewe navuga ko aba DJ nabo buriya DJ bari kugenda bazamura urwego rw'ibintu DJ Phil Peters DJ Phil Peter hari na DJ Marno hari undi mu DJ undi waririmbye ninde na nyakwigendera DJ Payas umushize na DJ Payas ariko Payas we tumubarira mu ruhande rw'umuziki cyane kuruta ubu DJ hari ahantu hari wabona Payas ariko DJ mbere yara dica mbere urumva mbere ubwo icyo gihe mbere nawe mu muziki yaratarabastro Phil Peter aracya dica Phil gake usko usko ahantu yeshi no bari n'uyu munsi ahubwo ni batari bitabaye ku nyine aho tumubarira ubundi ni multi talent ariko ikintu ki indi mana tarafite Phil Peter nye nabonye azi kwigana abahanzi koko ahubwo icyo kintu ari ukuntu ashobora kuba atabizi cyangwa atabyitaho ariko ari mu bahanzi bazi kwigana abahanzi bazi kwigana abandi bazi nta kibazo bazi kwigana abandi kuko mu bushize abantu bakreminga gangwa rimba na nka kavuyo ngo cyo nyine ukuna arapa rero yaje aririmba narapamo gake ariko ameze nk'ambo jezo muri ho muri Urban Boys hari kuntu wenda gusoundingamo muri indirimbo ariko nyine ni muri indirimbo nakubwiye ngo afite impano yo kuririmba nk'abahanzi batandukanye wasanga ubutaha azaza arimba nka Ghosti muri indirimbo ari kuntu yaje yahinduye ibintu na kakarogo ibyampa pararampipa barago byavamo ibikoresho byose biri hariya baze muri indirimbo yose igiye kuzagizamo pampararampa So did you even see that? Paparapa. Oh, I don't know. Yavuze kariya. Yarabigoranyishije mu byo nabona ese mbifata. Nyine. Nabona ese mbifata byo kandi ibyo biriya byo mu mata byo pampararapa pampila pila andanada. Uri kumva ndakaza ariko kandi nashatse kugakurikira nyine biranga. Biranga. Yes. Ni indirimbo imeze fresh amashusho yafatiwe Karongi ku Kibuye. Muri hotel imwe ihari nyine tutavuga izina ariko urabona ko ari amashusho coup de chapeau kuri big team ni big team yayikoze abatipe bari kugenda bagaragaza itandukaniro bari kugenda bakora bari gukora akazi keza mu ma video yose ari gusohoka menshi ari gusohoka mu Rwanda ameze neza rwose shout out to them to the big team hanyuma shout out to the Phil Peter and Marina ku ndirimbo nziza nge nakunze nyine kariya karefure ariko nashaka kwihutisha ngo nuvuge ukuntu Phil Peter ari kuririmba nka Mbojezi azara aririmba akanarapa byose Marina we ni bad girl nk'ibisanzwe we ni bad girl hanyuma tuvuye kuri iyo ndirimbo ya Phil Peter na Marina King James nawe nyuma y'iminsi itari mikeya nawe yagize atya abashyize hanze indirimbo
Yego aho ku munsi w'ejo bundi twari twababwiye ko yatangaje ko umunsi w'ejo ari bwo yagombaga gushyira hanze indirimbo ayiteguza abakunzi be noneho bya bindi King James ikintu kiza yakoze kuri indirimbo bwa mbere kwa kundi usohora nyine aga flyer ngo coming soon oya yafashe video arambiye muraho warabanza aririmba ati muraho nitwa King James yarivuga ati bafite indirimbo ku munsi w'ejo izasohoka that was a good thing nabonye kuri King James yaba n'abandi banzi bose babikoraga Dari sawa hanyuma indirimbo nayo iza iri muri za style ziwe nyine y'abantu babana ngo ubudahwema ndabindi bya ubudahwema baririmba basinziri ukanuye kandirimbira indirimbo ntabwo bishoboka ntabwo byavamo nubwo njya muri mudu gasinzi ese ubwo waririmbira indirimbo kanuye ahubwo King James ni ubuhanga ubudahwema I can't. Kugira ngo turabonye nuko twakira umutumirwa. Nta kintu bintwaye kuko umutumwa buri hano. Ee, reka tubanze dutumi kirabadutumye tugaruke mu kanya tureba ku butumwa mwaduhaye kuri topic twarimo tuvuganaho turi kwibaza tute se umukunzi cyangwa se icyamamare yo yishyize hanze ubuzima bw'ubujyanye n'urukundo hari icyo byongera kuri carrière cyangwa hari icyo bigabanya ku bakunzi be uratubwiraho kubyumva ibyumvute kuba benshi badashaka kubishyira hanze cyangwa se abandi bakumva ahubwo uwo bakundanye uyu munsi ni nta nshaka kwita niba ejo bazaba ari kumwe ariko akaba yabitweretse uratubwira kuri iyo nimero uri kubona kuri screen yawe reka tugaruke mu kanya isuku Twese turabizi ko ari isoko y'ubuzima bwiza. Uruganda Master Beauty Products rwagufasha kugera ku isuku ihambaye mu bikoresho byiza byacu. Tugufitiye amavuta atandukanye arimo nka Family Glycerine na Mwiza Baby Jelly ire mu bwiza buhambaye kubana. Max Curry Activator amavuta arinda umusatsi wawe. Tugufitiye kandi Master Hand Wash isabune yica udukoko kandi ifite impumuro nziza. Simba Soap isabune yoza kandi gakesha ibyombo tugufitiye kandi Master Tile and Stone Cleaner isabune yo gukoropikesha neza makaro Master Flush isabune yoza maze gakesha neza toilette yawe uramutse wifuza kurangura wadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri B2 umuryango nimero 6 cyangwa suka duhamagara kuri telefone ziri kuri ekran yawe Magaze ma Colombi ti terwe ishema no kurimba uwambitswe na yamangazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura no mucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original magaze ma Colombi yivanira burayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 0788 68 73 04 na 0788 54 37 08.
waba ushaka kwiga mu Bwongereza, USA, Canada, Malaysia, Iburayi cyangwa Australia, waba warakikanywe na Unitec yo mu kwezi kwa 9/2021, UNISERV yaguteguriye online event izaguhuza n'abarimu bahagarariye izo kaminuza kuva ku 27 Nzeri kugeza ku ya mbere z'ukwakira, aho uzaba ushobora kubaza ikibazo icyo ari cyo cyose nk'uhibereye. Gana UNISERV baguhe link kugira ngo ubashe kujoininga nawe. UNISERV igufasha kubona ibyangombwa by'ishuri wifuza ndetse na visa ku buntu. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0785 63 38 39 2 cyangwa ugasura urubuga rwacu arirwo www.uniserveducation.com. UNISERV, master your own destiny. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Alarms show ngaho abasirimu ba shopping ibikoresho byo mungo maze ukicara wizeye gutunze karite ya yindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop ni usanga zandebe zo mu ruganiriro izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table manje hutubati ameza byose biteye amabengeza, urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniere n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngo inudusuri icyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane? Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Turi cyo mpundira broke sasa. Bwa buryo he yatumenyereje ibutuzaniye mu ikaneti ya mililitiro 333. Nduko tumera kambere ko kumanura ivumbi ugataka chias ku kakabiri. Ugenda utwika, usoma, urushaho gutwika, wageza ku gipimo muganga yakwandikiye ugasigara uyirahira uti mbega broke we. Isange hose mu Rwanda kuri promosiyo y'igiciro cyahananwe kuva ku 2025, ubikarito yazo ikabiri ku 2021 gusa. Hagati y'itariki ya mbere n'iya 31 Kanama 2021. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0785 80 51 84. Brock, feel it. Babyeyi, ni muhangayikishwe n'ibindi naho ikijyanye n'amashuri mukibaze muri Saint Trinité de Nyanza TVET School ndetse munabibaze muri Ecole Secondaire Saint Trinité de Ruhango na Ecole Technique Saint Trinité de Ruhango. Muri Ecole Secondaire Saint Trinité de Ruhango tubafitiye amashami atandukanye ariyo Heg, AD, Meg, AD, Mese, AD. Muri Saint Trinité Nyanza TVET School na Ecole Technique Saint Trinité de Ruhango tubafitiye Electronic, AD, Construction, AD, Computer Application, AD, Multimedia, AD, Networking, AD, Auto Transmission, AD, ndetse na Tailing, AD. Tubibutse ko muri ibi bigo byose dufitemo n'icyiciro rusange. Ku bindi bisobanuro hamagara nimero ubona kuri ekara yawe. Ikirango cy'ubwiza ni umusatsi, bikaba gahebuzo ku musatsi w'abari n'abategarugori. Tunganyiriza umusatsi wawe iwabo w'abanyamwuga muri Romantic Salon. Tubafitiye serivisi zikurikira: turasokoza, turadefiriza, dutera plant, dusuka dread, dukora makeup, dukata coupe, turogosha, duhindura imisatsi amabara ndetse tubakorera n'inzara zigashashagirana uzireba. Tugano dukorera inyamirambo ku cyapa cya Cosmos Neza cyangwa se uduhamagare kuri nimero zacu ngendanwa arizo 0785 64 38 46.
Love of beauty is the creation of beauty. Wow, romantic salon. Yes, twongeye turagarutse nyuma y'ubwo butumwa nyine tuba tugomba kubagezaho ubwo abantu batandukanye baba badutumye. Turagarutse rero, turakomeje. Ubutumwa muri kohereza bwose turi kubona mu kanya tayari mukomeze mwohereza abantu ari comment ndi kubona zimeze neza cyane mukomeze mwohereza ubutumwa mu kanya tugiye kubusoma ariko noneho mbere yuko tubusoma reka tubanze twakire umutumirwa dufite kuri uyu munsi nawe ugiye kutuganiriza bimwe mu bintu bigezweho rero twebwe tubagezaho amakuru y'ibintu biri gutrendinga kimwe mu bintu rero biri gutrendinga muri Kigali muri iyi minsi ni awards zigiye gutangwa vuba hangaha niyo mpamvu twabatumiriye umuyobozi ubiri inyuma kugira ngo atubwire uko bimeze kugira ngo namwe mumenye uko muri butore especially mugomba no gutora bitinya uko bimeze ibaze bitabaye ahangaha niho turi kugira ngo twamamaze reka dutangirane nawe mu byubahiro byanyu mutwaye ikaze mutwibwire hanyuma mudusobanurire nyine bikomerejeho byose yes urakoze nitwa Mugisha Emmanuel abamagarariye Carsimb Events na East African Youth Development Agency tukaba dutegura dukora ibikorwa bitandukanye muri byo harimo no gutegura awards zitandukanye harimo yimwe by'umwarikiyo tugiye kuvugaho yitwa Service Excellence Award igiye kuba ku nshuro ya gatandatu hakaba izo cyatangaza Made in Rwanda Awards tugira Sports Awards Rwanda Broadcasters Excellence Awards nyinshi awards cyatanga ariko zimwe na zimwe bitewe n'ibihe na cyane bya COVID tumazemo iminsi yego ntabwo byashobotse ko zaba niyo sport rwabizi mikinageza iragara anani ibintu byinshi byagiye bihagarara bigatuma tudakora ibyo akwiye Service Excellence Award yo yakomeje kuko nubwo twari muri COVID mabwiriza ya COVID serivisi zarakomeje zitandukanye hari izagiye zikorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga hari n'izindi byabaye nko kuko zikorwa zidahuje abantu so byo byakomeje niyo mpamvu iyo tugiye kuyikutanga ejo ni mu kwa cumi kwa gatandatu gitaha mu kwa cumi ukwezi turimo yego ni Service Excellence Award birumvikana ko harimo serivisi na service na excellence ngo excellence si ku rwego rwo hejuru yes ngo ni umuntu utanga service cyangwa abatanze service byo ku rwego rwo hejuru izi award ubundi zigamije iki nkuko bivuze niba numva ijambo excellence nta biragoranye kugira ngo usange umuntu abaye excellent ariko iyo uzawugeza kugira gushaka nyine kubindashyikirwa so main objective ndagenda mpamvu ni kwari amagambo tubonera ubusobanuro transition mu kinyarwanda ni ukwa encouraging abatanga serivisi gushishikariza sinzi niba byajyana neza gutyo ariko ni ukuba motiva kugira ngo barusheho gukora ibintu neza mu buryo umugenerwabikorwa ibintu bakora kuko twe tureba cyane ku bantu bari muri side y'ubucuruzi aho abantu bafite nabo buriya amafaranga transaction y'amafaranga uri umukiriya uriya hari ibyo akugomba naho hari ibyo umugomba niba hari icyo umushyiriye tubwe buri kiguzi cy'amafaranga ibyo uhawe bihwanye n'ibyo uhawe icyo bita value for money mu cyongereza so end result tukareba icyo bita customer satisfaction so wowe urishimye ku buryo ibyo wari witeze ugomba guhabwa ari byo we umukonsuma cyangwa umugenerwa bikorwa bya bintu ibyo wari ugomba guhabwa iyo wari witeze ibyo wahawe hari nubwo hari n'icyo bita exceeding customer satisfaction hari n'abatanga serivisi noneho mbese ukabona birenze ibyo wari utekereje ukayagenda wishimye cyane so main objective yacu ni iyo ni ukwinkaginga bariya abakenerwa bikorwa abatanga serivisi kurushaho
gukora ibiryo bwawe kuba perfection and excellence mu byo bakora hanyuma desserts nyine ari ya customer satisfaction ariko no create cyo bita health competition uko guhangana nabwo byita nko guhangana ni nko kurushanwa ariko mu buryo bwiza butuma service imitangira service irushaho kuba myiza hanyuma turi muri showbiz trends twe tuvuga showbiz cyane n'ubundi niyo mpamvu ugiye kutubwira mu bijyanye ntabwo turi bujye muri sport sport ari byahagaze ntibu turi bujye mu bindi turi banda muri showbiz hanyuma muri showbiz kugira ngo tumenye abatoranywa cyangwa se abo mutoranya kugira ngo bahatane mugendera ku kinizi ye characteristics yego categories hari bijyanye na showbiz mbere yo gato yenda yuko mvuga kuri ako kantu rubajije yenda kabanze mbisasire ho gato ubundi buri mwaka tugenda dushya amakategori atandukanye amakategori dufite mwaka cyo tuzagira umwaka utaha nabwo rero twagize umwaka ushize nubwo nka mbere cyane twari dufite amakategori 15 ariko uyu mwaka twagize hafi amakategori 60 urumva ko yamaze kuba byinshi cyane yes so by'umwihariko muri iyi minsi ya covid nko muri service excellence wadi ntabwo twakundaga gushyiramo ibintu cyane bya entertainment ya showbiz twashyiraga muri kika ya made in Rwanda twashyiragamo entertainment twashyiramo abahanzi amamodo izo kategori zose zajyagamo ariko uyu mwaka by'umwihariko kubera ari ibikorwa byahagaze ko nababwiye bya covid twatoranyaga n'ubundi muri ya myaka ishize urugero mu mwaka ushize twari twahembye boîte ya mbere y'umwaka twahembye akabari ka mbere k'umwaka akura bizi ibyo byose ntibyakoze so ariko hari byabisimbuye urugero naguha tubwe niba boîte itarakoze hari nk'amateleviziyo yagiye ashyiraho shows ziri live umudije aza agacuranga hari MC abantu iwabo muri salo bakomeza bagasusuruka bakabyina n'ubundi bagasanga aho bagiye muri boîte so urumva ibyo ni ibintu bisimbura so muri serivisi iyo niyo ni serivisi muba muha abantu bakora iki babakurikira amakuru muba mutugezaho umuntu akamenya ibyamamare akunda byakoze iki ko nabo bariya uko bavuga ni marketing yawe kandi nabo bafasha kwinjiza ni publicity so nayo ni service so by'umwihariko twagiye tureba ayo makategori tuyongeramo uyu mwaka ko ari abiri yaje uyu mwaka hanyuma dukora research uko aravuze ngo tugendera kuki amateleviziyo ari mu Rwanda yose tubanza tukalistinga kubera amateleviziyo agira ikiganiro cya showbiz cya entertainment n'ayaye muraye so urumva niba tubonye urugero 10 akora ibyo biganiro tukavuga tubashakamo top 5 none tugashyiraho opinion poll abantu batora tuvuge niba televiziyo nakibonye amanota 9/10 ndikabona 8 tugafatira yenda kuri 5/10 none yaya nayo tugakreatinga tugashyira online kugira bavotingemo imwe ariko amatora aca online dufatamo bituye aha 60% none tukagira izindi criterias 40% tureba ari byo urugero by'umwihariko nko kuri media houses tushobora kureba amashusho ye iyo nzaba ameze ate soundi ikiganiro cyabo gikora kangahe mubunza ko mu cyumweru bintu zaza ziba ari live cyangwa ziri recorded hari abantu bajya batumira abantu batandukanye kubona muri show yabo yenda bafite umwihariko setup ibintu bitandukanye criterias zigenda tureberaho zitandukanye finale hanyuma tukagira hakazaba umunsi wo kuvuga batsinze hanyuma kubera ko turi kuri BTN kandi ujya gutera uburezi arabwibanze siko bimeze niko bimeze sinzi niba watwibutsa kategori BTN cyangwa ibiganiro bya BTN birimo BTN biri muri kategori nk'ebyiri yego hari televiziyo yatanze amakuru neza umwaka icyo twise local news TV station of the year hakaba na entertainment TV station of the year yego yes hanyuma ubwo abadukurikiye uburyo bwo gutora none mugashyira batunota ahantu ubundi batubwira uburyo bwo gutora yes uburyo bwo gutora rero gutora byarahagaze byararangiye ariko ubwo ndizera ko babatoriye yego ko n'ubundi bari basanzwe babizi ibintu birimo kuba ese ko none ahangaha ubu nta utaratoye nta mahirwe yo gutora hari izindi ko babidukoreye yego
barabikoze buriya rwose abafana banyu abakunzi banyu. Yes, yego. Hanyuma bwa mbere dutangira wavuze ko mufata abantu bagiye batandukanye muri careers zigiye zitandukanye, hashobora kuba ari izo za showbiz cyane ko yinjiye mu uyu mwaka n'izindi. Byose mubikorera mu mwaka umwe cyangwa uyu mwaka muravuga ngo turi burebe ku bijyanye n'ama TV stations, ibijyanye n'ibiganiro gutyo, ubutamukaza reba kuri sport cyangwa mushobora kubikorera icyarimwe Made in Rwanda byose mukabiriza hamwe. Bari award buri rero kwayo. Ya service excellence award ni award kwayo. Igira category zayo ziba mu gihe runaka. Iyi tuyitanga buri gihe tuyitanga mu kwa cumi. Icyumweru cya mbere cy'ukwa cumi ari icyumweru bita ku isi yose babizihiza imitangire myiza ya serivisi cyitwa International Customer Care Week. So agati ya taki iki cyumweru cya mbere mbese kibanza na mukenga yenda tugafata muri weekend, kuko weekend nibwo ibintu bya imyidagaduro n'icyo akenshi bigenda neza abantu baruhutse batagiye mu kazi. So ariko ubwo akaba sports award nayo tufite ukwezi kwe tuyikoramo. Sports award by'umwihariko iba cyagiye abakinnyi barangije sezo nyine bari mu kiruhuko. Hanyuma akaba ayo Made in Rwanda. Made in Rwanda yo tuyikora mu ntangiriro z'umwaka, ni ukuvuga umwaka utaha mu kwa kabiri hagati wa nibwo twevarura, hanyuma byakozwe umwaka ushize wose, hanyuma tugatanga iyo award. Iyo yindi twatanga yitwaga Broadcasters Award yarebaga ibitangazamakuru n'abanyamakuru specifically, ariko twagiye tuzintegra muri izi zindi dufite, niba ari siporo y'imikino n'iki twashyira muri Sports Award, ziriya zindi showbiz entertainment zimwe twashyira muri Made in Rwanda, izindi twashyira muri Service Excellence Award, hanyuma dusigara za eshatu izo dutanga ku mwaka. Yes, hanyuma ubu ndumva watwibutsa noneho itariki neza n'amasaha uko gahunda iteye, niba n'abantu bemerewe no kubyitabira, dore ibintu byinshi biri kugenda byemererwa. Nibyo rwose. Tariki ni tariki 9 z'ukwa 10 Premier Hotel, itangira saa 11, ariko kubera amabwiriza ya Covid nubwo ibintu byasubiye birimo gusubira mu buryo, ariko aracyari imbogamizi nke, kuko tutashobora kwakira abantu barenze 50%. Yego, turatumira, ntabwo twemeye, turatumira kuko bijyanye na capacity y'ahantu abantu bazicara, n'amabwiriza yo kubanza kwisuzumira Covid 19. So abafana bakifuje kuza rwose bazatwihanganira umwaka bakurikire, hari channels nyinshi tuzacishaho live. Yego, social media no kuzareba broadcast. Yego, ntabwo bizashoboka ko buri muntu wese yitabira. Yego, bazatwihanganira. Yego, n'ubundi bazabimenya ibizaba byavuyemo. Yego, hanyuma turi kugana ku musozo kugira ngo tugusezere mujye gukomeza n'indi mirimo. Sinzi nimba hari ubundi butumwa bwihariye wumva wagenera abanyarwanda abatanga serivisi bose muri rusange. Ubutumwa nagena, ndahera ku bagenerwabikorwa aribo bahabwa serivisi. Kugira ngo serivisi igende neza nitwebwe tugomba kubigiramo uruhare. Kubigiramo uruhare ni gute? Ni ukuvuga ngo aho ibintu bitagenze neza ugomba kubivuga. Ushobora kubivuga yenda ataye ngombwa ngo urahanganye cyangwa urwararwanye. Ushobora kwegera abo bireba ukamugira inama, mwese hano uko byakagenze gutya, ntabwo byagenda gutya. Nayo bitageze neza tugaceceka tugakomeza uwo muco wo kuvuga ngo ibintu tukarebera, n'ubundi nitwebwe tuzabihomberamo ko iyo serivisi zitagenze neza. Icyagihe usanga abenshi babandi babonetse bazitanga, n'ubundi bafite ibyo bagomba baha leta ariyo misoro. Siyo leta itatanga serivisi neza abakiriya bakamucikaho nawe arafunga. Iyo afunze hari abo yakoreshaga babura akazi, ya misoro yatangaga natwe tugiramo inyungu bakuba ku muhanda cyangwa ishuri natwe tubahomberamo. So ubwo nabo ngo batanga serivisi tukabashishikariza rwose ko bajya bareba ko abantu baje babagana babahaye agaciro, babazirikanye n'amafaranga yabo yabavunye, hanyuma bakagerageza kwikubita agashya bitagenda neza, bagashyiraho uburyo bwose butuma serivisi zishobora kugenda neza. Na cyane akantu k'umwihariko muri iyi minsi turi mu bihe by'ikoranabuhanga harimo gukoreshwa cyane, tubashishikariza kwingenginga social media mu communicatinga n'abakiriya babo, ibibazo bafite bakanabikemura, hanyuma bakanaha motiva n'abakozi babo, kuko usanga serivisi zitangwa nabi kubera abakozi
bakoresha cyangwa ba boss nabo batita ku bakozi babo batabahembera igihe batabashyira imbaraga mu ituma bakora bishimye bari motive ya ndumva ari ibyo nyibyo yes wakoze cyane ibyo kandi ni byo koko ibyo avuze serivisi tuzigiramo uruhare mu kuzihabwa neza kuko turapreminga cyangwa se turivugira tugomba kwivugira ndetse namwe mutanga serivisi mukazihereza nyine abantu zimeze neza ku buryo batagenda ahubwo baza ari benshi yego hanyuma mugisha wakoze cyane kwitabira utumire bwacu kandi twizere ko igikorwa kizagenda neza na nyuma yaho tuzagaruka hano turi kuvuga abagiye begukana ibihembo bitandukanye hari umuntu wanditse ngo bitinya deserve award kabisa tuza buretse yego ya nawe na award deserving cyangwa cyangwa ako reka twizere ko ariko byo uretse ntabwo nshaka kuba objective cyangwa kugira Rwanda ijyamo kandi ndabashimira mukora akazi keza kandi mukomereza aho ngaho urakoze cyane hanyuma bwa butumwa bwose mwohereje tugiye kugaruka tubusome reka tubanze duherekeze umushyitsi twari dufite uyu munsi hanyuma tuhite tugaruka dukomeze ku nsanganyamatsiko yacu twari dufite y'uyu munsi kongera turagaruka nyuma yo guherekeza mugisha bari kudusobanurira byinshi kuri service excellence award zizatangwa kwa gatatu w'icyumweru gitaha nizere ko wabaye mwadutoye nizere ko rwose mwatoye atari bya bindi twagarutse none ukundi ibintu bimeze hari ukuntu agatima kari mu kiganiro akandi kari ku butumwa reka njye maze nkubwire sibyo ubundi umustari umustari nawe aba ari umuntu nk'abandi yego afite uburenganzira bwo gukunda bwo kugira umukunzi sibyo hanyuma uwo mukunzi aba agomba no kumwerekana siko bimeze ntabwo ari ihame ikibazo kirimo nta hame rihari oya ntabwo ari itegeko ariko agomba kumutwereka nyine none se ni uwanyu ntabwo ari uwacu umukunzi niba atari uwawe iva kumumenya birakumarira iki none se reka nkubaze kuki wambara impeta umuntu agahita abibona akavuga ati atansi ubwo nyine bazajya baberekana bambaye impeta nyine bambaye impeta rega muri iyi ikintu cya mbere ugomba kumenya hari abantu tugira ubwoba bijyanye n'amarangamutima yacu reka nkubwire cyangwa se bagira ubwoba reka nikuremo batagira ngo ndimo nuko ndimo uri kubona these days usanga umuntu afite ubwoba cyangwa insecurities zitandukanye oya se n'agapapu yewe abafite ubwoba bw'uko akavuga ati ibaze na detinze n'abantu bagera kuri barindwi bose nta n'umwe wagumyeho iyo nerekana abo bantu barindwi mwari kuba mufashe gute kandi ntabwo bivuze ko umuntu wese muri kudetingana mugomba gukundana nyine muba muri kugerageza murebe niba bishoboka iyo bidashobotse umwe acahe akajya gushaka inkweto ye n'undi akajya gushaka iye rero mu gihe ukiri gushaka inkweto yawe kuri njyewe wibyerekana ubagira inama yo kubihisha mboye ntabwo ari inama njye mvuze kuri njyewe reka nguhe nk'urugero sibyo ni gute sibyo
wambwiriza gukundana nkabyumva bikanshengera wowe utari kunyereka kukunda vusuko no abikunde ati hey ni berizi huye about that topic ndumva atari ngombwa kubitangaza bigitangira kuko ntago twavuze niba bivuze bigitangira ariko kandi kwamumaranye imyaka 7 kuko hari ubwo bidacamo ugasanga byici isoko wakundanye n'uwo mustar uri kuno ku isoko. Ati hello Jacobine na Ivanje uko mbyumva abastari babagira ngo bakoresha business ni wa mahoro peace Nyagatare Rwempasha baberekana kugira ngo bakore business show business. Ati hello Jacobine na Ivargo se Filipita na katubeshye kuririmba rwose sibye no kwigana none se nka buriya wavuga ko baririmbya hose rero nawe uje ugaba ya enderebonizis ubafasha ibintu byo ati mutubwira ma aga tore mama kora niko wambe gatandatu ati morning Umuhoza and Ivan mwambaye neza pe santana I like this guy kose umuntu mamagarira izina I respect. Nanyeza baryo zanye uvuga se. Nta kibazo byanezeza kurushaho. Kuri iyo topic kabisa ngewe ndumva kugaragaza umukunzi ari byo sawange ku giti cyanjye iyo icyamamare kigaragaje umukunzi nibwo biba bigaragara ko ari proud you akunda. Thanks ni ora mugatenga love you. Nindu cheneye ko kuba nibyo. Mujye no kuri afisho jya gushira no mu ndirimba jya kujya hose. Ati amakuru. Ivan Jaco ni makire munyakabanda Kigali nkunda ibiganiro byanyu ngewe ndumva atari byiza kuko hari igihe batana bari barabivuze nge ntago nabitangaza igihe kitarage. Tukira hari video nayibonye ku isimbi. Numukobwa umwe yari yajanye n'umukunzi we mu kiganiro barangije ibintu byavugiwe aravuga ati ubu bukwe nta kindi kiganiro nge nzongera gukora kubwira ko nakundanye n'undi musore ataro uyu nguye ati noneho tuzagaruka turi mu bukwe ati nuko bimeze kandi uwo mukobwa afite undi mukunzi none yavuga azakora umubukwe n'uwe bazanye yari yavuze ko atazongera gushaka undi mukunzi rwose anyuzwe niho mpamvu ndi kukubwira muri ibyamamare mwabaje ukareba inkweto yawe. Okay. Kuri iyo topic nye ndumva gutangaza abakunzi bawe ubuzima ubayemo ntacyo bitwaye pe kuko biba bikwiriye na Adeline ugarutse. Adeline rata ariko ubundi bagiye batubwira niba tubwira ko tuba tubafana ubundi butumwa bwa nyuma tutarakatwa maramutse neza nababonye murimo gutwika gusa kuri iyo ngingo nje numva wajye utangaza umukunzi wawe ari uko umaze kwizera neza ko atazahinduka kuko hari igihe umutangaza nyuma akaguhinduka murakoze ndabakunda guhinduka se kukimwizerera mu guhinduka ubundi aka twigendere no byo guhinduka byo kimwizerera mu ni indi topic ni indi topic yo guhinduka ariko bagiye babatwereka sibyo kugira ngo natwa turirimbo tw'urukundo baturirimbira ako rata bagiye babatwereka ariko umusore werekanye ngo umukunzi we sha abafana b'abakobwa baba bake amushira barayoyo niyo mpamvu rero batabatwereka kugira abafana bahita bayoyoka kuko buri wese aba yipima akavuga ati byavamo ariko iyo yumvise my ndingi ngo narinze byabureza bari bavuga ati twigendere byavamo ugasanga rwose yanabirowe wasanga tuzabura ariko iyo mufite uhita utangira kwipima n'uwo mukobwa uwo mukobwa ni muremure ndi mugu ko arinza nkaba nirabo nuko nguko yanaririmba ukumva niwe yaririmbiye gusa ibindi naho kuwa mbere waseze tukagenda bya bintu siko biba bifite biba biri ku rundi rwego mwakoze cyane mu mwese twabajye muri show busy trend y'uyu munsi ngira ngo ako kantu Jacobine asorejeho ako kantu tutambaza ku basore uko biba bimeze
tuzabivuga ku wa mbere reka tubashimire mwe mwabanye natwe guhera ku munsi wo kwa mbere kugeza muri uku kwezi duheruka twatanyiranye mu kwezi gushize none tugeze mu kundi kwezi mu cyumweru kimwe ibintu byo gushimira Imana tunabashimira namwe ko mwatubaye hafi batwandikiye ubutumwa bugufi bwari bwinshi dore ko twe dufite n'umutumirwa kandi mwagombaga kubimenya iyo award ni tuyegukana tuzayibabwira zayizana hano komeza mugiye weekend nziza bye Dushimire na ekipi tekiniki. Dushimire Ivan. Reka dushimire na Jeff. Umuntu w'umutaramu cyane twabanye muri iki cyumweru cyose warakoze ndetse tutibagiwe n'abandi Clovis, Pacifique, Evan, Steve n'abandi mwese mwarakoze cyane. Hanyuma reka tubifurize gukomeza kugira weekend nziza ariko please mukomeze kubahiriza amabwiriza so wabonye ko nimugoroba hari akandi kabari bafunze cyane mukomeze kubahiriza amabwiriza COVID ntabwo irarangira nubwo abasaba bayongera ariko tugerageze vure kuvuga byinshi mwakoze cyane ciao ciao